Iki gikoni cyo mu ishuri nderabarezi rya Dera Salle Byumba cyubatswe mu 1993. Gitangira cyakoreshwaga n'umufurere bivugwa ko yaba yaratuye muri kano gace hiri ishuri ryubatseho mbere yuko hubakwa ibyumba by'amashuri. Nyuma muri za 60 hiri ishuri ritangiye nibwo ryatangiranye n'iki gikoni cyari gisanzwe cyubatswe. Kugeza ubu kimaze imyaka 71 gikoreshwa n'ishuri rya Dera Salle. Witegereje inyuma ubona ko gisakaje amategura ya kera ndetse cyubatswe mu buryo bw'imyubakire hitagezweho. Iyi nyubako irashaje ku buryo haba yitekeramo bavuga ko isigaye ivirwa ndetse ntisohora umwotsi. Hagiye n'inyosi igira gucyana ibona isohokeraga cyangwa iri kugaruka mu cyumba cy'igikoni batwica tukakingura amadirishya. Ariko ibya cyungu haba ari amashanyarazi yagezweho abizamura. Imvura iguye hano amategura aratura ugasanga hameze nk'aho bakorotse tukongera tugakuramo amazi tugakoropa. Iyo ujya abanyeshuri tugerageza kubibungabunga gusa tukabikora tukabishyira ku ruhande rudatura tukabipfundikira. Ni ibigaragarira ijisho rya Honorable Bitunguramye Diogene, umudepite mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda wasuye iri shuri, yakwinjira mu gikoni hagasanganirwa n'imyotsi myinshi. Nk'ibikorwa remezo mwabonye bimaze gusaza, igikoni gifite umwotsi ukirimo imbere mu nzu, igikoni gishaje cyo mu 1953. Gisanwa kimwakibonye. Tubajije Frere Jean Paul Niyonshuti, umuyobozi w'ishuri nderabarezi rya Dera Salle Byumba, ku kijyanye no kuvugurura igikoni cyubatswe mu 1953, avuga ko babisabye kenshi ko bakunganirwa cyane ko bo nk'ishuri nta bushobozi bafite. Birabangamye cyane kubera ko namwe murabibona inyubako twubakiwe zigezweho, abana b'ubu ngubu bagezweho, ariko gutekerwa mu gikoni kimeze gutya biragaragara. Kujyanye no kugikorera isuku no guhozaho kandi biravunananye cyane, kandi ikindi ntago bitumanye n'umwana abona ayo mafunguro yaba afite ubuziranenge bwizewe cyane. Ntabwo ikigo mu bushobozi dufite twabasha kuvugurura iki gikoni, birasaba imbaraga z'abaterankunga, leta se cyangwa n'abandi badufasha. Iki gikoni kimaze imyaka 71 gikoreshwa kitavugururwa, gishobora kugira ingaruka ku biribwa bitekerwa abana bitewe ahanini n'ibikoresho bicyubatse bishaje, na cyane ko nta n'umwuka winjiramo. Mbonye Intwari Jean Marie Vianney, umuyobozi w'akarere ka Gicumbi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, avuga ko nabo nk'akarere bagiye gukora ubuvugizi muri Minisiteri y'Uburezi bityo kino gikoni kikubakwa. Igikoni twabonye kuri TTC Dora Salle ni igikoni cyubatswe mu 1953, murumva ko ari igikoni cya kera gusa kirakomeye, ariko pura uburyo zakorwagamo ni pura ubona ko zikeneye kuba zavugururwa ku buryo yaba umwuka winjiramo ukaba ari umwuka uhagije. Ibyo rero twasabye yuko ikigo gishaka kugira ibyo bikorera ku giti cyabo kuriho kugira ngo umwuka ubashe kuba wakinjiramo, ariko nanone tukomeza gukora ubuvugizi mu rwego rwa Minisiteri muri Minedike. Ikigo cyaranditse ndetse natwe nk'akarere bafasha gukora ubuvugizi kugira ngo turebe ko bakubakirwa igikoni kigezweho. Iki gikoni kigisakaje amategura yo muri 1953, kikaba kandi cyaratanze ishuri rya Dera Salle kubaho nta gikozwe ngo cyubakwe mu buryo bugezweho, gishobora kuzagira ingaruka z'ubuzima kandi z'igihe kirekire ku bagikoresha n'abakoresha ibivamo. Ubundi ishuri rya Dera Salle Byumba rizwi cyane mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda, ni rimwe mu mashuri yitiriwe Mutagatifu Yohani Baptiste de la Salle, umurinzi w'abarimu mu idini Gatolika. Ryashinzwe n'abavandimwe b'abarasiyane cyangwa se Frere de Kole Kristiyene, bagamije guteza imbere uburezi bufite ireme, rikaba rigamije iterambere ry'umuntu wuzuye mu mitekerereze, imyitwarire n'ubumenyi. Aha ni Gicumbi, nanjye nditanga ishatse Lionel.